muminsi ibiri inama yarimaze yibanze ku byagezweho mu rugendo rw'icyerekezo 2020 kigana ku musozo u Rwanda rwari rwihaye kuva mu mwaka w'ibihumbi bibiri ndetse n'ibikenewe kugira ngo ruzakabye inzozi z'icyerekezo gishya 2050. Ubwo yayisozaga ku mugaragaro, Perezida wa Repubulika Paul Kagame yagaragaje ko inama y'igihugu y'umushyikirano yabaga ku nshuro ya 17 yongeye gushimangira ko nubwo aho u Rwanda rugeze ari heza ntawe ugomba kwirara. Tuve hano twarushijeho kumva, twongeye kumva ko hari byinshi igihugu cyacu abanyarwanda badutezeho. Yego, inzira byaragaragaye ko yo turimo ari nziza, ariko turifuza ko yakomeza kuba nziza naho tugana agakomeza kutunogera kurushaho kuba heza ku Banyarwanda, kandi nyine bitewe n'uko twubakira ku bimaze gukorwa byiza na buri wese. Kimwe no ku munsi wa mbere w'iyi nama, kuri uyu munsi wa kabiri ari nawo wa nyuma wayo, abanyarwanda b'imbere mu gihugu kimwe na bagenzi babo baba mu mahanga bahawe urubuga batanga ibitekerezo, ibibazo n'ibyifuzo byabo. Abanyamahanga bitabiriye iyi nama bayigaragaje nk'ikimenyetso cy'imiyoborere idaheza n'umwe kandi ikorera mu mucyo. Nibintu umunyaswaziland Matoba Magoza ndetse n'umunyasenegal Michel Fall bashimiye Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Your Excellency, I just want to say, nyakubahwa Perezida, ndashaka kuvuga ko utari umuyobozi w'u Rwanda gusa, ahubwo uri umuyobozi w'Abanyafurika bose. Hari miliyoni z'Abanyafurika bakeneye imiyoborere yawe kandi banakomeje kwigira ku Rwanda. N'ubwa mbere mbonye umuyobozi wo muri Afurika aganira kandi akajya impaka n'abaturage be mu buryo bufunguye kandi buciye mu mucyo. Ibi ni urugero ku bandi, kandi muzakomereza aho nyakubahwa Perezida, musangize n'abandi Banyafurika ibyo mukora. To share the story with the rest of the continent. Je suis là pour dire que ce que vous êtes en train de faire, ndi hano kugira ngo mbabwire ko ibyo mukora ari byo bituma mfata amafaranga yanjye nkatega indege nkaza kugira ngo mbashimire kubera ibyo Perezida Kagame akomeje gukora. Nibyagahebuzo, dufite intwari zitakiriho nka Mandela, Sankara na Lumumba, ariko ku rubyiruko ruriho ubu Paul Kagame ni intwari iriho. Ndimo kwandika igitabo kizagaragariza isi na Afurika ibyo u Rwanda rukomeje gukora, kandi mbona mu 2050 mutazaba mwiruka gusa, ahubwo muzaba muri mu ndege zanyu bwite. Inama y'igihugu y'umushyikirano yaribaye ku nshuro ya 17 ni kimwe mu bikorwa bikomeye bihurije hamwe abanyarwanda b'ingeri zose mbere y'uko uyu mwaka wa 2019 ugera ku musozo. Rutayisire Boniface usanzwe utuye mu Bubiligi na Ntezeryayo Samuel, umukuru w'umudugudu wa Kaburanjwiri mu karere ka Gisagara, basanga warabaye mwiza ku gihugu. 2019 mu rwego rw'umutekano hahindutse byinshi cyane, imitwe yarwanyaga leta murabona yose irambaye hasi yasenyutse. Izi ni imbaraga z'igihugu, ntago byizana. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ni nayo mpamvu agomba gushimirwa kuko areba kure akabazi n'ibigiye kuza biri mu nzira ko bizaza ari byiza cyane, ku buryo ari na ngombwa kwizera 2020. Ikintu Gisagara yagezeho mu 2019 cyiza, mbere na mbere imiyoborere yabaye myiza, ikindi ubukungu n'iterambere birihuta, imihanda myiza dushimiranya kuwa Perezida wa Repubulika yadukoreye umuhanda wa kaburimbo, ngo nta kaburimbo yahageraga, twari tumaze igihe kinini cyane, ubu ngubu uno mwaka nibwo ihageze, turishima cyane. Bivuze ngo muri 2020 bizarushaho kugenda neza, ishoramari no guhahirana n'indi mirenge cyangwa utundi turere bizoroha, n'abatugana bakaza gutura Gisagara, ugasanga iterambere muri Gisagara rirusheho kuba ryiza. Aha ni naho Perezida wa Repubulika Paul Kagame yahereye ashimangira ko umwaka utaha wa 2020 uzaba mwiza kurushaho, ariko asaba uruhare rwa buri munyarwanda mu gutuma ibyo bishoboka. Ariko reka no kubigira akamenyero guhora mvuga bizaba, ariko ntibyambuza kuvuga ko 2020 ishobora kuzaruta 2019. Ariko nanone bizaterwa n'uko mwabishatse.
kandi mwabikoreye kuko ntabyo nibwira ko bizaboneka kubusa gusa cyangwa kubera ko twabyifuje gusa ariko tutahereye ku byifuzo kugira ngo dukore tugere aho dushaka. Iyi nama y'igihugu mushyikirano yari yitabiriwe n'abantu basaga 2000 barimo n'abanyarwanda baba mu mahanga basaga 300 inagirwamo uruhare n'abaturage bari kuri site zitandukanye mu gihugu n'abandi boherezaga ubutumwa bugufi bakoresheje imbuga nkoranyambaga. Divin Uwayo, Televiziyo Rwanda.